Nyuma ya part ndeta mbabwira akandi kantu dupyaturamo nako k'impanuro. Yego. Tugiye kuririmba. Turagaruka ubwo nyuma y'iyo ndirimbo. Yego. Umugabanyababisha. Ahubwo. Umugabanyababisha. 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 Ubwo tugiye kuririmba muzehe wacu. Intore cyane. Arakarama. Mukunda bitabaho. Njye mvuga ko ari Imana, ari Imana nto tugira mu Rwanda. Yego. Uriya niwe nkesha kubaho, niwe nkesha kuba ngihumeka, we n'abo bari bafatanyije muri cya gihe cy'amage. Arakabaho, ubu aragahoraho mu patatinze gihugu gutera cyacu. Mwabona arize. Uriya arazwi. Oya, sinkabire ndi kuvuga Papa Rwanda. Oya, ariko ni na byiza, ni amarangamutima, biba ari byiza cyane, yego. Tumuririmbire, tumutaramire. Ntacyo bidutwaye pe. Nyemerera mvunyishe Nyambi itatse i Rwanda, Nyamibwa yanyuze jambo nkundira ungeze ijabiro, icyangu nkomere yombi kuwangabiye, utikarame nanone azahora kwirahira. Umugabanya wabishe umushumba w'ubugabo, yarahiye umukingo ukingiye u Rwanda, mpora nsaba iyaguhanze ngo imudukomereze, maze karame nanone ibindamutso ya twese. Nyemera mvunyishe Nyambi itatse iraba, Nyamibwa yanyuze jambo nkundira ungeze ijabiro, cyangwa unkomere yombi kuwangabiye, utikarame nanone azahora kwirahira. Ninde utuka imyaka twamaze ishyanga, ubu twese tuganje mu rwatubyaye, akajambo n'indangamutsindo niko katugaruye kwizina Umunyarwanda. Nyemerera mvunyishe Nyambi itatse iraba, Nyamibwa yanyuze jambo nkundira ungeze ijabiro, icyangwa inkomere yombi kuwangabiye, utikarame nanone azahora kwirahira. Yagabye inka mu gihugu ngo arwanye ubworo, ubugira inka mu Rwanda yongeye kuba indamutso. Umwana w'Umunyarwanda aranywa amata agahaga, amavuta akisiga umwera aho wowe ubonye. Nyemerera mvunyishe Nyambi itatse iraba, Nyamibwa we, Nyamibwa yanyuze jambo nkundira ungeze ijabiro, icyangwa inkomere yombi kubangabiye, utikarame nanone azahora kwirahira. Ngo ninde utibuka imyaka twamaze ishyanga, none twese tuganje mu rwatubyaye. Niko katugaruye kwizina Umunyarwanda. Nyemerera mvunyishe Nyambi itatse iraba, Nyamibwa yanyuze jambo nkundira ungeze ijabiro, icyangwa inkomere yombi kubangabiye, utikarame nanone azahora kwirahira. Iyo ngabire y'Imana yahaye u Rwanda, ibihugu by'amahanga byararondogoye, bikubarira imyaka si bo baruguhaye, Abanyarwanda twese turi inyuma yawe. Nyemerera mvunyishe Nyambi itatse iraba, Nyamibwa yanyuze jambo nkundira ungeze ijabiro. Icyankunkomere yombi kuwangabiye, utikarame nanone azahora kwirahira.